Umva guru munyabwenge. Umva guru. Amurezi we ubu tuzabigenza gute ko ndaba amafaranga yabuze? Ibintu byaranze kabisa. Ngo iki? Cyangwa se ubundi reka nkubaze. Buriya nturaba ari abakire bose baba barakize. Bari aba baribye. Tuvuge ko umuntu wese ufite amafaranga yibye. Umuntu wese wakize. Aba yaribye, aba yarahemutse, aba yarishe n'abantu rimwe na rimwe. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ashobora kubica mu bitekerezo cyangwa akabica akoresheje imbunda. Ni gute tuzakomeza kuborera kuri moto gutya? Nayobegwa. Impamvu. Twirwa twirukanka situgiye cyo tubona nuko na tutibye cyane uko tutishe reka nkubaze buriya urabona urukumva urabona ahangaha impamvu tuba twaragize gute impamvu tuba twarakennye tugakena tugakomeza tugakena nukubera iki nukubera amafaranga aba yarabuze urukubyumva kubera amafaranga aba yarabuze mota bimeze bite twe twarikeneye tuba turi gupanga ukuntu tugomba kuzagira gute tugomba gukira kuko abantu rega bakize bose baba bafite ukuntu byagenze hano bakize nyine hari ukuntu umukira gukira mu iduka ugakura amaya ukigendera none uyu muginga ndi kumubwira uburyo twakoresha tukabaho akabyanga ubu urabona uzajya ukomeza utegane n'abapolisi mu muhanda bakwandikire mu gihe utarishyura bongere bakwandikire warizakubwira ukuntu tubigenze banayikwambure banayikwambure karabaye ngongire inama inama se niba utashobora kunkurikira ngo were kugura udubona amafaranga uraho tuzatwirirwa tumutara amafaranga twazakura he icyakoze wabonye ukuntu abamotari dusuzuguritse nta hantu waparika naho ahantu hose bahanga yaba umusekirite wo kuri banki ngo ahembwa ibihumbi bingahe 60 mu kwezi kandi wowe uyakorera mu minsi itatu ariko akagusuzwa ati vana reka nkwereke rero kugira ngo nkwereke bino bintu tubikemura washobora kwiba byaterwa n'icyo turiba mota we wabishobora wayakwiba ntabwo nabishobora ntabwo washobora kwiba ariko ndabishobora ariko kumva we uzabahuta we wabishobora ariko ndabishobora we wabishobora ugiye kunkurikira tujye kwiba iki uragenda mu nzu winjiremo hari igipangu nzi kibamo ubutunzi kuko umuntu ubamo bambwe yuko ngo bahabika amabuye y'agaciro urukubyumva ze kugenda wiha ibintu bifite gahunda cyangwa niba ubona oruframu ngo iki oruframu amabuye y'agaciro nyine oruframu aho nyumvira byose njye gutumye indimi amabuye yose nsanga ndayazana umva niba ngiye ngutumye gahunda ugomba kujya kuri misiyo apana kunanira ibintu by'ubugoryi apana kugenda ukiba ubugoryi apana kugera ukaranga ayo ni amabwiriza ikosa rimwe mu kwiba uhita upfa uri kubyumva ugomba kwicungira ukicungira umutekano uranyumva nakumvisha niba wumva utabishoboye mbwira njye kubyikorera gahunda kandi twarangira usigare uncungira cyangwa ugenda wowe ubikore njye nsigare ngucungira reka da biriya bintu nijye urabizana n'urabizana tugende mota ntabwo we kwiba ubishobora komeza ube mu rusengero mota komeza ubane n'abapolisi ukora ikintu urwo rugo rero ngo habamo n'umukobwa ngo uwo mukobwa akaba ari we sekereteri w'ayo mabuye y'agaciro ukigeraho ukazana ubugore ariko shari kankubwire rero umusekirite baramufite ariko ndaguha imbunda ndaguha imbunda wowe nonese imbunda iraguha waba ufite imbunda noneho ugakangwa na none yego nyine niyo cyatuzana amazana akica urumfasha ariko rwose akica nyine nonese ubwo ari we wakirebera izo urakivutura nyine akica yego nyine mfasha n'ibindi bintu byose bifite agaciro kabiza yego nyine ese ubwo waba ikigoryi ikosa rimwe uguhita upfa yego nyine ndagucungira nyine ngo ndebe ko hari undi muntu winjira noneho dore ni ahangaha ngo dukata hano
umva rero kuntu bimeze igipangu ni iki ngiki uri kubyumva iki gipangu rero ururira hejuru uri kubyumva nakugifunguye se urumva igipangu bakibika gifunguye igipangu cyo kigali ururira hejuru ucyurira hejuru usimbuke n'imbere dore rero ukuntu bigiye kugenda umusekirite abari aha ariko nuramuka wuriye ukigera hano hejuru birasaba ko umupima kuko aba yicaye gutya kuri runo ruhande bisaba ko umupima mu mutwe akahita apfa hanyuma ugatambuka ubwo wibeshye ukamuhusha nawe ugupfa mu nzuro naho ntiwamenya ngo yemeze bite ashobora kuba hari kamera uze kugenda ukinjira urabona akantu kenuza gacometse w'umugozi w'umukara uwo mugozi ni ucometse wo kamera uwucomore uri kubyumva fazari rero tangira akazi ubwo wowe uraburi hehe njyewe ndaba ndi hano ndi kugucungira ko nta winjira ko ntawe umuntu ugusangamo iraba iri hano nyine na kasike byose ubisigaho uri kubyumva vuba vuba ubwo rero urabizi mu kwiba hari gutsindira boro no kuyibura nataza kubura boro ngo mbure na muri ariko buryo uyibuze ntabwo wayibura ngo ugume uri na muzima ako niko uko imiterere y'akazi kera hari ukuza boro no kuza umurambo reba hano icyo urakize icyo ndakize uzi kuyikoresha ndayikoresha cyane uzi kuyikoresha ubwo waba uri umusazi waba uri ikintu kigiye kukuramira usanzwe uri igisambo kuki uzi kuyikoresha uzi ko wajya kunyibeta ariko twe kubitinda akira uri kubyumva narakwibese se za turovizere zange zemera gutya ajyanda ubwo nyine za ngo uri kunyibeta iyo mbunda rero ugiye kuyitwara tugatori kiri kuyijyana reba ko ari nzima mbese ubu ni njye ugerageza imbunda ko ari nzima erega mu bantu kira vuba ihute vuba witinda mu magambo ubwo ngo ni amagambo menshi urira vuba ugire nakubwiye ko sekirita aba ari he uwagusigiriza inkweto warasaze nyine ugomba no kunurira neza ntacyo suragenda wambaye ibirenge wiyemo mbona ukuntu urira ahantu se wahurira niba barakurasa ibirenge ndakurahiye karabaye ndabatera bafite imbunda se ubwo umusekirite urumva nta rumena amabuye afite mba se ibyo bintu ubirebe ariko se wagize vuba warucucuwe nk'ubu iyo ndubwira ngo rukorere ugakomeza n'urugo rya marugo hari baragufata ikintu kiratinda ikosa rimwe ukora barakumanyura bararunyuza mu nnyo asoni bucece twibutitse vuba ndetse wowe turi nguwo munsi yawe uramugwa utararasaba banze umurase uri kumubona hano kira vuba rero ihute vuba vuba uramurangije yesuwe
Umva guri umunyabwenge. Hmm? Umva guri umunyabwenge. Mana we. None se wambabarije. Abona ko babarije. Umva guri umunyabwenge. Reka nkubwire. Ugiye kumbabarira. Arujeho gukora iki hano? Nje kureba Damascene. Nde? Damascene. Ubita cacana. Cacana wahe? Uwa musore bahari hanze. Babarira nako nsongera. Ko ngiye kukwicasa. Nyine wowe kamubwira, sibyo? Eka tumuhamaga. Ayi wa data wewe winyica. Eka tumuhamagare, sibyo? Ahubwo reka ngwamagare police kujyana. Uje eka nkubwire. Reka ngwamagare police. Uje kamubwire wambabarira. Ubeshire ngaho. Urenga urakaramba. Nago ndagenda. Ubuzima kugira ubuzima bwiza cyo gisobanuro cyo kubaho neza. Iyo mpamvu rero habonetse muganga gakondo ugufasha gukira indwara zananiranye, avura amarozi y'ubwoko bwose, agatsirika ndetse kandi agakongora inyatsi, ahumanura ibibanza byahumanye bikabona abakiriya, avura indwara zitandukanye zirimo nka rubaga impande, inzoka z'ubwoko bwose zo mu nda nka amibe, umutwe udakira, amarozi y'ibitegano ndetse na za nyabingi. Ku bindi bisobanuro uramutse ushaka muganga gakondo kumuvugisha cyangwa se kumwandikira kuri WhatsApp, ushobora kumuhamagara kuri nimero ya telefone ikurikira: 0781 631 31, 0565. Akarusho, muganga gakondo akorera hari hose mu gihugu kuko yabihuguriwe kandi abifitiye ubumenyi. Irega amagara seska ntayorwa. Hassan Kana Dikane kelie de Niava Chachana TV Tipani Cheyan Kana Aplamen Bahu Passandrien.